Ubwo tuzahura mwabaye abantu. Ubwo se sasa. Urambaza iki nkawe? Salama Gasuku. Ni byiza sha bwaraya. Mbese ko uri gusinzira byagenze gute? Inzara iranyishe. Ugiye gushira inzara, ugiye kurya nzutu. Rya nzutu, ugenda uryane na mama wanjye. Se ndarya nzutu ubona urakubeshye? Ugenda Mama ndarya se nzutu ko mwana. yakuze, wowe wari wakura? Mama yarakuze. Yakuze ko ari ngaho. Nigendere se, ntabwo tugenda. Uri hehe se? Kurya nzutu, umunyenga. Nzutu? Eh. Si ngiye niyanjye nayizanye. Kanze nanjye njye gushaka imodoka. Muri yanjye nayizanye nanjye ayibonye imodoka. Yewe, akira cyakoze sha. Shyiraho, shyiraho. Atya, ibyo nibyo nashakaga. Hanyuma nzutu turarira handi kwa mudugudu cyangwa kwa imbere yo kwa mudugudu hirya kwa Hahandi kwa hahandi hamanuka hamwe ya mashini ikora umuhanda, hamwe ryataka yaritsinze, hahandi hamanuka neza. Noneho ukuntu bigiye kugenda, nagiye uraseka Akaraka. Ubuse wazanye iyawe, njye nkazana iyanjye ko? Kugira ufite amarishimwe. Wowe ntabwo uri kubibona neza. Tugenda, tugenda. Tugiye kurira umunyenganga. Aha hantu ibi bitare bishinyitse gutya? Umudugudu atuye ntaza uhita umenya ko nyine ari urupfu. Dore yaravuze ati abana muri ibi biruhuko arabahagurukiye. Baza kurira iminyenga aha nabo. Aya mabuye se nta muntu urahapfa? Kwapfiriye papa wawe se? Papa yapfiriye muza ko yapfiriye mu nde? Oya, ariho. Ariho. Ari. Ntabwo ubizi. Noneho wanjye ndagana tutangire se, tutangire. Mbanza turebe uramenya. Fata imodoka. Njye ntabwo wari upfuye ngo nanjye njyemo. Fata imodoka yawe. Nanjye ndebe. Uzi umunyenga urimo? Ntabwo nakongera gukora ibi bintu na Haguruka. Uramenye ntabwo bibaho. Noneho tugiye kumanuka turi pose nka kwa kundi mbona wa muntu ajya Wetin be this? You be mumu. You think say you dey wise? Aha n'umunyenga wo kwa Rukundo wari uryoshye bwaraya. Gasuku, ntabwo ubizi none. Sha, ibi biruhuko Ibiruhuko biransiga. Bindushiriza izindi vakansi zose njye nigize kujya. Umva ko nshonje, ariko iyi nzara isi ishira. Vuye boarding zutu sinayiherukaga. Boarding. Ahubwo nyiva boarding si wabibona, hirwa badufungiranye ntidusohoka. Mbega nzutu, mbega nzutu. Hakokoreye imodoka umuntu w'umugabo. Ah, ndanga kinanirwa sha. Ayayaya, ahubwo umunyenga aha ngaha ndabona uryoshye mu Gakenya. Tujye Nta kureba kuntu ahandi. twajya hano? Tujye kwa Karori se. Karori se buriya Karori agufashe ntiyakuvuna umugongo? Ariko Karori wa mugabo areba nabi, kandi numva ngo yabaye n'umusirikare. Umusirikare? Kera kera kera, urabyumvishije. Reka tujye kwa Nyangiza cyangwa tujye kwa Rudomoro. Tujye kwa Rudomoro. Twagiye. Nimba barabahaye vacances, barababwiye ngo mujye mujya kwirirwa murya nzutu. Mu gihe duhaze kawunga ya boarding se, ntabwo tugomba kujya kugakoresha? Kandi n'ikimenyimenyi iwacu tuba duhaze ifi n'ifiriti, we twamaze. Murabura kujya koga ngo muryame, ukuntu musa nk'imbobo, ngo mukore étude, mu gihe muri iwanyu muri aho murasana. Photo. Nawe. Twebwe ntabwo turi imbobo sha, turimo harya abashoferi turi Nzutu. gushofera, turi gushofera. Data, nawe tugiye kuguha nzutu. Ariko mwarasaze. Ahubwo cyangwa aha ngaha tuguhe nzutu tica cyane. Utabaye utajya muri icyo, wajya no muri icyo. Urajyamo ticara tuguhe nzutu. Ubwo tuzahura mwabaye abantu. Ubwo se ushatse gusesereza bwaraze ngo kuko nabaye wa nyuma? Enda hano wa nyuma uzongere uhure. Wese uranutse ngo nabaye uwa nyuma. Wa nyuma se gusa. Ntabwo nongera kujya kuryana nzutu nawe. Byihorero rero, ko nawe urya kandi nkabyibuha. Tugende nako babure. Nungutse agatekerezo gaso. Dore rero ahangaha urabona ntihamanuka cyane, kandi umunyenga wo kwitwara twanawuhaze. Njyewe dore nazanye n'igifite umugozi, ugiye kujyamo ngo ukurure, nanjye urajya uhita unkurura. Ndabanza cyangwa urabanza? Banza. Toka Satani kwa jina la Yesu. Unafata. Mbwire Satani, reka mbwire nuza we, reka mbwire, ngenda kubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho ibiha power. Ni Reba ukuntu ngonze ubundi. Kuki utwara utareba? Ubundi hari umushoferi ubaho utwara atareba? Reba ukuntu ngonze. Ariko nawe ndabigukura undi ko bwayaze mu mutwe no mu bwonko hose. Ariko se nta feri iki? Ariko nta feri kigira. Ibyo nyine nibyo bwango bwayaze no mu mutwe no mu kibuno no mu bwonko no mu manuza hose aho navuze. Ntibumbwiye ngo bwaramaze, hakurikira ku bwana bwarayaze, bwaramaze, urumva bwaramaze. Urashaka ko turwana se? Baje kurya nzutu se. Ese tutarwana urashaka kumenyera? Njyewe urakeka nta mbaraga ngira? Assalamu alaikum wa alaikum warahmatullahi wabarakatuh. You be mumu. Se nkirirwa mfite Mwicara hasi mugiye. Kandi ko bigenze bite? Muri gupfa iki? Ubaye iki nyine? Hano muri kuhakora iki? Habaye iki? Muteze Iki cyo tewe giturutse he? Ntabwo uzi ko ari umudugudu bashyizeho ejo bundi kuwa kane? Ahubwo iki kigo vuga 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 kitakumva. Mudugudu? Umudugudu. Yego. Niba barabahaye ibiruko, baba bababwiye muze kwirirwa muteza umutekano muke mu ikaritsiye yacu. Ntabwo tuzongera. Ntabwo muzongera. Tuba turi gutwara abantu. Abantu se, abantu mwere. Aya. Abantu babakora muri wacu. Kubwire. Muzongera. Tukubwire. Urashize noneho. Mugire vuba vuba. Data. Mubwire se nyine. Nyine. Aramvura. Nyine. Mubwire se, mubwire. Mugire vuba. Nyine. Mubwire. Nyine yagize. Uretse. Mbikubwire. Ukire vuba. Mbikubwire. Run. Buriya bazi ngo barancitse sha, kanze nkwereke. Toka satani kwa jina la Yesu. Kanze nkwereke. Ariko sha urafata sha. Run. I want problems always. Iwanyu bariya. Ngo mwari muzi ngo murancitse, kanze mbereke. Karayamusubiza, wari umucitse. Nari mucitse. Wari umucitse wewe. Oya, twari tuje kukureba. Amaboko hejuru. Run. Alaikum wa alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbwire satani, reka mbwire ntuze we, reka mbwire, ngenda kubwiye ngo satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho ibiha power.